Hello friend, muri iyi video ngiye kuba nakwereka ukuntu wakoresha interineti y'ubuntu bitagusabye kuyigura. Icyo usabwa nta kindi, urasabwa gukurikira iyi video mpaka irangiye kugira ngo ubashe kubona step ndi bucemo kugira ngo ubashe kuba wabona izo data z'ubuntu. Ndabizi abantu benshi kunze kwanga kureba utuntu ukavuga nti nta data. Okay, nizere ko video nakoze ejo bundi nayo wayibonye ibigaragaza, ariko ngiye kuba nakwereka noneho ubundi buryo bwa nyabwo. Okay, nabwo ubu buryo kugira ngo bukunde biragusaba kuba ufite simukadi ya 073. Okay, ubwo niba utayifite ujye kuyigura. 072 mbibutse ko ntago biyo bintu bikunze gukundaho, ako 73 birurukanga cyane, umuvuduko uri hejuru. Uraza muri Play Store yawe rero, sibyo? Nurangiza uraza maha hasi muri search, hano nk'ibisanzwe muri search yawe wandike muti gutyo, urandikamo ibintu uri kubona hano gutyo. Okay, numara kubyandikamo rero uraza guhita utera sibyo? Okay, urareba ko batuzaniye ibintu byinshi cyane ndetse uri guscrollinga hano ukabona ibintu byinshi. Okay, noneho uraza uhitemo aka application kitwa Hatuna Plus, sibyo? Jewe ndaza nkakirikeho nk'ibisanzwe nika nkakirikeho gutyo. Okay, rero ko kugira ngo ngiye nkabigishe rero namanje ndakistara, ngo ngiye hasigaye gukora iki? Open. Urayistaramo rero, nimara kugira gutya uri buze gukanda ahantu handitse open, sibyo? Numara gukanda open, reka manze nanjye nkore open ariko da ndagira gutyo. Urayireka ifunguke nk'ibisanzwe, urayireka ifunguke. Okay, ya hano urajya ukanda gutyo, ariko ubwo hari sari ibintu nanyeretse harira. Oya, urahita ukanda hano kuri okay. Okay, noneho ubwo mpaka ugeze ahantu hameze gutya rero sasa, sibyo? Uraza aka kantu mbere na mbere, kano kantu uramanza ugafungure gutyo, kamere gutyo, sibyo? Noneho numara kugafungura rero uraza kandi hano hantu handitse direct connection internet gutyo, sibyo? Uhakirike gutyo. Barakuzanira ahantu henshi cyane rero, harimo ahanditse direct connection, custom payload, custom host header, custom SNID, DNSTT, tune imported config. Okay, ya ubwo rero ahantu tugeze uburyo bw'iyi application hano imported ni uburyo ki ushyiramo fayiro, ariko ubwo fayiro ntago nabashije kuyishyiraho, ariko nayo ndayifite. Ariko ngiye kubereka uburyo ki wayikoresha nta fayiro ukoresheje, sibyo? Yego, ubwo ikintu uri busabwe uraza ukanda hano hantu handitse custom SNI. Okay, gutya ahangaha, sibyo? Urahakirika gutyo. Sihajemo ibi ngibi, uraza urareba ko harimo www.freesite.com, sibyo? Okay, aha hantu rero ibi bintu birimo hano, ibi ngibi birimo hano gutyo, sibyo? Ugiye kuza ubitsibemo gutyo. Nizere ko turi kugendana akantu ku kandi, sibyo? Nurangiza wandike muti iyi mibare ngiye kukubwira nyine ariyo wandika. Nizere ko kuri screen nyine uri kubibona. Urandikamo 104 akadomo 26 akadomo 6 akadomo 12. Mwabibonye? Ngira ngo wabibonye. Okay, ubwo kuri weho wabibonye turi kugendana cyane. Iyi video ntago nshaka kitinda, ngiye ntago mbashaka kugira ngo dutinde ku bintu, mbashaka kugira ngo nkwigishe ikintu mu minota mikeya hite ukimenya kandi uri no kugikora, apana gutinda ntunagire ikintu cyuramo. Ubwo rero iyi video nizere ko amaje kuyirayikinga. Tugeze aha ngaha uraza utuntu turi hano dutegereje yuko ugira ute utuvivura, ariko ntago ravivura hose.
urumva ntabwo uravivura hose, uraza uvivure hano hantu handitse Userium host v2 hano gutyo, sibyo ndahakirika gutyo, sibatuzaniye ahangaha gutyo, ngira ngo aha hantu wahabona, sibyo aha hantu rero tugiye kuhirengagiza, sibyo tuze twikirikire hano hantu handitse ngo save, duhite dusevinga gutya nk'ibisanzwe. Nta kindi kintu rero ndi bukore, ngiye kuza mfungure data zanjye. Okay, urabona ko hano bari kumbwira ngo internet ngo ntago gize, ndafungura data zanjye hano gutyo, mfite nza nkande kuri start hano gutyo, tayari tour direct urareba ko hano hejuru gahita kaba dore ngibi. Ukoresheje utu twode gusa urasabwa simukadi ya 07 kangahe gatatu. Reba kuntu internet yanjye iri kwihuta cyane, sibyo reba kuntu internet yanjye iri kwihuta cyane, kandi ibingibi nakaguze megabyte, none nta megabyte naguze, sibyo twikoreshereza aka application nagasirimu. Urareba ko nta n'umuntu wapfa kumenya ko gafite, singira ngo hano uri kubibona rwose tayari pe, aka application nagasirimu original. Ubwo rero kuri weho urebye iyi video, nizere ko hari icyo ubonyemo, nizere ko ubwo ugiye guhita urayikinga iyi video, ndetse byaba ngombwa ugahita ukora icyo bita share ku bandi bantu. Aka kantu ni inyamibwa cyane. Okay, ubwo rero guhagarika iyi application tour direct bitazuze gukanda kuri stop. Do I need a credential evaluation? If you plan on studying or working in... Kongera ubwo uyitangiza, uretse manze iki video banyamamajeho kivemo, ubundi manze tugikure United States or Canada, you may need a credential evaluation. A credential... Kongera kuyitangiza nabwo uraza ugakanda hano kuri start, sibyo ibisanzwe gutya, ubundi ugategereza hano hejuru ihita ibara tayari tour direct nyine. Do I need a credential evaluation? If you plan on studying or working in the United States or Canada, you may need a credential evaluation. A credential evaluation summarizes and authenticates your educational accomplishments. It also converts your degree and credentials to their US... Iyi application ushobora kwadingaho amasaha ushaka kuyikoreshereza hano gutyo. Ushobora kuza ugakanda hano handitse add, kongeraho amasaha 4, ukayikoresha amasaha 4, wakwadingaho amasaha 12 ukayikoresha amasaha 12, wakwadingaho 28 ukayikoresha amasaha 28, wakwadingaho byaterwa n'amasaha ushaka mbese. Ubwo rero ku bantu aka app nizere ko wagize uti wakabonye. Ubwo rero tuzasubire mu yindi video itaha kuri wowe twabanye umuntu w'agaciro cyane, mbaye nkushimiye.